أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله على من لا نبي بعده مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، طبعاً جابوشي من الله سبحانه وتعالى إما نشوف ربزوس ومهبزوس munyemerere tuyishimire ku bw'ingabire zayo n'ineza yayo idasiba kuba yatugenera buri munsi uko umunsi urangira ikaduhereza igishoro cy'umunsi wo kuba twabyutse turi bazima amahoro n'imigisha n'ibisakare kubasozeje umwe n'abahanuzi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama watugaragarije agaciro k'ubuzima ndetse akanatwerekera yuko ugutinya Imana muri ubu buzima ariyo mpamba yonyine twazahingukana imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala maze nanone akatugaragariza yuko ubuzima bwa mwene Adamu bushingiye kuri bibiri ukwihangana no gushimira kwihanganira mu bigeragezo duhura nabyo kuri iyi si kubera ko iyi si turiho sisi y'umunezero igihe cyose nk'uko Imana ibitubwira iti walaqad khalaqna al-insana fi kabad ngo mwene Adamu twamuremye mu bigeragezo bitandukanye no kuvuga ngo iyi si ni ibigeragezo iyi si n'uruhurirane rw'ibyishimo n'umunezero ikigushimishije isaha kikubabaza indi saha ayo mahoro n'imigisha yo tubisabira intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nanone kandi watweretse yuko mu gihe cy'ibyishimo n'umunezero umugaragu yari akwiriye kwishima akanashimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bagaragu b'Uwiteka nifuje ko nanone duhurira muri uru ruhererekane rw'amasomo ndetse no kwibukiranya no kwigishanya ku gitabo cyitwa At-Tibbu An-Nabawi ubuvuzi bw'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam, nibyo koko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yitaye cyane cyane mu kuvura roho ariko nanone ntiyasibye no kutuvurira imibiri mu byadufasha mu kubaho neza kuko umubiri muzima ugendana na roho nzima uko roho ikeneye kugaburirwa ni nako nanone umubiri nawo ukeneye kugaburirwa ibyo byombi rero Islam yabyitayeho mu buryo buhagije ndetse n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itwereka uburyo tugomba kuba twabyitwararikamo mu gihe twarwaye uburyo tugomba kwivura tugaragariza ubuvuzi bwemewe n'uburyo dushobora kuba twakwivura n'ibyo twakwivuza nanone kandi inatwerekera inatubuza ubuvuzi butemewe n'icyo ari cyo cyose cyaduhungabanyiriza imibiri yacu ndetse no kwemera kwacu muri iki gitabo rero cyanditswe n'abamenyi batandukanye kikarukaho kenshi na benshi mu bamenyi aho bagiye babazwa cyangwa se bagiye basobanura ibigendanye n'ubuvuzi bw'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam kuko bitiro tuhasanga umumenyi ukomeye cyane muri Islam witwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi aho nawe yanditse ku buvuzi bw'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ndetse agerageza no kwinjiramo no kwinjiramo neza agaragaza bwaba ari uburwayi bw'umubiri uburyo intumwa y'Imana yabuvuraga n'ibyo yivuzaga ndetse n'abasahaba uburyo bagerageje kwivuza uburwayi uburwayi nk'uko intumwa y'Imana itubwira muri hadithi ya itima anzalallahu da'an illa anzala lahu shafa ngo ntago intumwa y'Imana ntago Allah subhanahu wa ta'ala yigeze amanura uburwayi usibye yuko yamanuye n'umuti wawo mbese intumwa y'Imana itwereka uburyo yajyaga yivura n'uburyo abasahaba bagerageje kwivura nanone kandi yagerageje nanone kutugaragariza umumenyi Ibn Qayyim rahimahullah yatugaragarije nanone uburwayi bw'umutima n'uburyo ubuvurwa harimo inzangano harimo uburyarya n'ubundi burwayi mu burwayi bw'umutima butavurwa gusa n'imiti y'inyuma ahubwo bufite ubundi buvuzi bwihariye buvurwa n'ubu burwayi insha Allah ta'ala. Naam, uyu munsi rero nanone aha ngaha turi buze kugaruka ku gitabo cyanditswe n'umwe mu bamenyi bakomeye witwa bw'Intumwa Abdullahi Muhammad al-Maqdisi wanditse igitabo nawe agaragaza uburwayi ndetse n'ubuvuzi bwabwo n'uburyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yagerageje kwivura mu burwayi bwayo yagiye ihura nabwo bityo rero bavandimwe bagaragwa Uwiteka muzanyemera insha Allah ta'ala muri iki gice tugaruke ku burwayi ndetse tunarebe n'uburyo twari dukwiriye kwivuza ndetse n'ibyo twakagoye kwivuza ndetse no kugaragaza yuko mu burwayi duhura nabwo mu buzima bwacu bwa buri munsi icyambere umwisilamu
agomba kwemera nuko ari igeno rya Allah, Allah agenera ibiremwa bye, kandi nanone tukemera yuko mu buzima bwaha kuri iyi si ntago dushobora kwitwa bemera nyakuri, ntago dushobora gutekana ngo twigambe twikore mu gatuza twite ko turabemera Imana nyakuri, keretse Allah subhanahu wa ta'ala abanje kutugerageza nkuko bitubwira mu Qur'ani muri suratu Al-Ankabut, atugaragariza yuko yaba ari twebwe n'abatubanjirije yagiye abagerageza nkuko Allah atubwira a'udhu billahi minash shaitanir rajim. أنا أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين التي ألف لام ميم أحسب الناس إسبان وتيككو أن يتركوا وزارك وأكبري وكي جامبا وغاكم يزاكو فغان غطقاري مي كان بتراجل جزقو جون في كان يكون مغرقو ويتيكا وكوي ملاكو ويكوجيران غوشيكامي nuko nanone Allah agomba kukugerageza. Allah akomeza kubwira ati reka da n'ababanjirije twarabagerageje. Iyo witegereje Ayub alayhi salatu wasalam uburyo yageragejwe, ukitegereza n'abandi mu beza batambutse uburyo Imana yagiye ibagerageza, by'umwihariko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibigeragezo bitandukanye byaba ari iby'uburwayi, byaba ari bya da'wa, uburyo yahamagariraga abantu bakamwanga bakamurwanya, ibyo bagiye bamukorera mu buryo butandukanye, ibyo byose ni ibtila, ni ibigeragezo Allah yagiye agerageza abantu banjirije, natwe umuyoboro banyujije banyuzemo, icyo gikombe banywereyeho natwe igihe kiba kigeze mu buzima bwacu yuko icyo gikombe banywereyemo kikabazamura inzego kikabahanagurira ibyaha, natwe Allah akitunyweshaho. Niyo mpamvu mugaragu w'Uwiteka rero nujya ugeragezwa ujye wibuka yuko irari igeno rya Allah, kandi Allah yabashije kuba yagerageza n'abatubanjirije. Muri uyu muryango rero cyangwa se muri iki gitabo ku bushobozi bw'Uwiteka tuzagerageza kugaruka kuri byinshi bitandukanye, harimo yuko uburwayi ari imwe mu mpamvu ituma Allah atubabarira ibyaha byacu. Nanone turebere hamwe ugukeka kwiza umugaragu yarakwiriye kuba yagira n'igihagararo nyacyo mu gihe yageragejwe. Ni gute umuyisilamu yitwararika? Ni gute umuyisilamu abasha kumva uburemere bw'ibyiza Allah muhishiye muri bwa burwayi, dushingiye ku mvugo z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndetse n'ibyo Qur'ani yagiye iduhishurira itugaragariza agaciro k'uburwayi, ndetse n'ibihembo bihebuje kuri wa wundi wagerageje kugira ukwihangana muri bwa burwayi bwe. Nanone kandi tuzasoreza insha Allah ta'ala tureba cyase tuzakomeza tureba bumwe mu burwayi mu buvuzi cyangwa se imwe mu miti intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yagiye ikoresha mu gihe yabaga irwaye. Ndasaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yuko yadutera ingabo mu bitugu kuri uyu murimo utoroshye dutangiye, yuko azaduhereza kusoza amahoro kandi bikagirira akamaro uwo ari wese mu bayisilamu ndetse n'abatari abayisilamu bashobora kuba bakwivuza bashingiye ku buvuzi bw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bityo bikaba intandaro yuko uhembwa ubugira kabiri. Inshuro ya mbere nuko uvurwa kuri bwa burwayi kubera icyizere gikomeye uba wagiriye bwa buvuzi. Nanone kandi si icyayi cya kabiri nuko ukoze iqtida, ukwigana imigenzo n'imigenzereze y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndasaba Uwiteka insha Allah ta'ala yuko yaduhereza ibyiza kandi akaduheza kwihangana mu buzima bwacu, kaduha no gushimira kuko izo ngabire zombi uwazambitswe ngo mu by'ukuri aba ari uwahawe amahirwe ahambaye, kandi akaba n'intwari haba ari hano kuri iyi si igihe gitoya n'ejo ku munsi w'imperuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.